ibyo ngubwiye kwa nyine reka tumubaze none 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 navuga ikimuremerereye matakayo uzumenye ku mwana meze ukugubanya imyaka myinshi na nagotomera none na kinchasa ibi bibazo reka reka nze kubikemura na inagotomera turaza kuvugana ina zawe wishyara ibintu bijanye nibyo ibyo ndabikemura cyane reka ndaza kubitunga so wanyara cyari umugabo ndaza kureba ukuntu bimeze tuze kuvugana neza na inagotomera twumve uko bigenda uzuje gusohoka uzu sigumenyesheje uwo mubane umubwire ngiyaha ngiyaha simfuye kugenda gusa ngiyaha oya ye niko bimeze cyane nubwira nkakabazoga bamenye aho bari bamenye ahuguye yee ariko ninga hari itangazo risigaye nitangazo ariko muri yase turaho ndaho nari navuze ati reka nca hangaha babahungu bameze bate baraho barakomega ngo ko barakora none ninga baburitswe oya yereka bakore ko barakoraga ngo guhera nakazi rimwe mu ntayagukoraga kubera ari amatora nanakabiri kugeza bavuze gibaruwo yatoye nuko bakabona gusubira mu oya ye niko bije bigenda cyane none ga ndababonye reka njewe nisunike ko ndabona amasaha yagiye yagiye abasore bangana kuriya oye gende bacumbira barye urasiga bidatunganye shenge oya yiso wanyara hari mama we tugira ikibazo ineza ha noneho ikibazo cyawe tugira ikibazo ndaza kureba no mukanye reka baze gutunganya gusimbukane kugeze kubitaro gade barebo barebo aragenda tukinshikirije oya igikopa arakigushika oya ina kinca ibyo ndabike mu bwa je nibyi ndasigara mbike ineza mbaho hereke zoga rukahaneje rekeza nyogo simugeze hari imbere tubeka bareba ndimo kujya guhagurukaga nakinja ina zahabu nakugeza uhanze ndugiye nyakabiho kanze ndimo kujya no kwandagira ngonze kureba uko nirunda ndimo kujya guhaguruka nkamera nka kurya ku ndege nokubanza ngahirukira nkagira nshya no gufatikire neza aye na uragiye mwana wa mama ndagiye nahande nari ndabari wese uzugira ngo imyaka yawe ni si ne yubu oya ngaho oya ina zahabu nakugeza uhanze inaza ha ngaho musori ariko ntugere kureka kubera imbeho mugeza ho hanzu garuke niko inagutume yaguruka ushere ha umuntu ndaza kuvuga ngo ni mutwe ni kanze ntagutu yahuye ni jari oh yeye ni jari telefone yanjye yaraye hangaha yahiri kankubaze wahuye nirihejo ariko ariko ni nagutumye irihejo ariko ntasundu uzugira biriya baza bavuga ngo umusaraba w'umuntu ngo buri muntu azuza yikorera umusaraba wikorere ukuzubona urebe ukuntungana urebe ukuntungana urebe utunye tugira ariko wabaye umusaraba wabaye umusaraba uremereye uraremera ariko ni nagutuze ubwira isoni umwana ararwaye na zahabu aho ejo mundi ndagiye nguze ishupa ry'amata y'umwana bavuze ngo ararwaye azuzamwe agarura kabiri none ko ndarenga umwana ukamuheza mukaro abandi bo ntibazomwa iyo umwe mugasangira ariko ukagamuheza umwana mukaro abandi bo ntibazomwa je nagiye kubaza mwana daktari ariko je rubona ije rubona huye naryo muri iyi nzu mwakagira imana kuraga ngusinza no bigiswahili ikaratasi nzizi hari singiziri ikaratasi hariye uwo mudagitari wagiye kubwira no wahe nabajije uhano ku ifarumasi wagiye kumubaza umubaza kandi umwana najanye ku bitaro bakamupima wagiye kumubaza ukurikiye iki namubajije ku ifarumasi ndamubaza nti se uyu mwana amata bamwandikiye niyo arambira ngo sirazima kunye akunyanda tuzugiso ifaranga nizanje inzu ni yanje ibyo kurya ni byanje gaze ni nje uyigura ngaho kuzonyiruka abana ko baraza mu wanje ukabima ibyo kurya utazuha uzugendera ifyeri z'amafaranga yanje ahuburanibukije
ukagendera share y'amafaranga none habaye akaduruvayo va evie va evie va evie uzawinjiza ngaha muri yinzu uzawinjiza mu mafaranga njewe singira icyo abiwanya baje kubukwa singira icyo kibazo bazaba bahitira nta munsi abaje kubitaro ni muno abiwanya ntwari mukuza hano muri umuntu wawe ntavuye hano nti yarahamaza meza abiri wigeze ubona nari nti yageze avuga ati nkeneye iki nkakigura yavuga ati nshaka iki nkakigura ariko umwana wa murumuna wanje araje ararwaye urabizi na zahabu yarashatswe ngo agere iyo yashatswe ararwara aje kwivuza aho ntarumiye uzawinjiza muri iyi nzu nta kintu nakimuzugura muri ino nzu ni wewe na telecommande gusa n'utudineti ku maso none urasaza ifaranga ari zanje zanje ndasangiye n'undi muntu ese aye mvuze nagatame uko wabonye umuntu yarakudebeke ukagira ngo none nuko umuntu ese kundebeke nuko umuntu atabafite ibyo avuga uko izintonganya zose ni zari ndakubajije ngo ese muri izintonganya zose zaworo umuntu akugira 1500 ndavuga ngo muri iyi nzu uza winjiza amafaranga angana gute abantu ga banyira kigunyi mbwira amafaranga uza winjiza amafaranga angana gute uzumenye aho nzanifurira inzu uzumenye aho nzangurira bino byo kujya uzurya kuzubona gusa ngo haya amafaranga none uraje urabyimbye mu mafaranga yanje ni telecommande n'ukurakara n'ubwo kubita mu tudineti tumeze nk'utwa abasudeli n'ugusoma ibitabo bidafite 12 ukamubukira mu nzu karambya gusa none umwana aje ku bitaro kwivuza ngo akire amere neza none ko ndasohoka mu nzu guheza umwana mukaro ariko ntuzoroga wa mugore we turogushaje nako tabo tuzoro gushaje baye ntararoze ndumukogwa ndo ndarogana ndo ndumukesha ese wagize ngo uburozi ni iki subu ngubu kura mwa icya mata umwana urwa bikomuheza mukaru ina gutome maze mensi nara kudebekeje ndakubwiye ngo nanze kugira icyo nkora nanze gukora reaction mwene mama yinake ncasa nayo nazabo bicaye hano nanze kuyikora nimo ndavuga ndazo ndavuze ngo guhera ubunyine iriya shupa ya nido niriya teremuse bizana bishyira ubunyine ndavuze ngo bitere abashitsi banje bivuze ko atazanga ndakubwiye ngo tereka hano uzane iriya shupa ya nido uzane na teremusu ushyira hano kandi umuntu azavuga rimwe wumve kabiri ariko kujya bavuze ngo uzusanga umuruhaho uruka wiyegurira nyina gutomera ba ije ari muri iyi nzu ariko nyina gutomera ukuzuba ngo utume umuntu asubiza Yesu ku musaraba uzuba umanike hari ubwira ngende ngurira umwana ishupa ry'amataringa na gusya numba uzu murongera mukaru umurongere mukaru mu gitondo nani mugomba ari we ndari gudiye ese bayimwa bo sabantu yese iyo muyisange ukareka kuyimwa wenyine wagiye umuntu ukagira umutima wa kimwe atari uko ifarumasi yaramwe mu mwana ntagomba kumwana nido inaza ha hanze harakonje harakabeho harakonje igirayo hani gihe cy'imbeho nta muntu uza igirayo uzuguma ko kugira kuzunguruka ndicarase hasi n'umuntu none wamwoyishayise cyana niye cyakine naza ariko ta meze neza nakimoye nuko cyari cyana niye gusa umeze neza inaza iri super ryamata ni ryawe ni wowe nariguriye abandi twese tuzoza tumwe no mwishashe ya 50 kurumva ina gutome kurantegera uko mpanga kubwira ese ba kurabona nicari ya matwi ko ndakumva ndakubwiye ngo guhera none abandi twese uzugenda tugurira ari aya yohasi yo mugashashe uzu dutekera ishyari aya mata nayi naye na zahabu azoyamwa kugeza ashize atahe aya moye niko njewe mvuze guhera none nzo yafakire gashane no mwaka kubasa bafite ubukene bwa mata ngaho mama terura yo mata niyo tere musubijane mu gihumba izi funguzo ni zawe uzuzu ufunga kiriya gihumba uzuzu uvoma amazi satana zo kwanda ariko izo funguzo zobona uzawiyubaha uzoririmba urwubonye umwana ni umushyitsi uzawiyubaha reka mbibike kwa mukuru ibike byose twara na tere musu bijane ubishyire mu gihumba cyawe uzoza ufungura ari uko ugiye kumwa icyayi uzi ugenda uvoma amazi uzi uyatogose uyarongere muri teremusi uyashyire mu gihumba cyawe n'amata uzi uga umukoro gaka ntibakoretse ukuntu baza bagikora n'amazi ashushe gusuka daha mwaho ngaho ibijiko nk'abingahe by'amata ugakoroga ugashyiramo agasukari ukamwa mu gihumba cyawe ntiharimo isukari irimo shyiramo ubike ntukazi kandi nagutumye
uza wiyubaha kandi uzugira umutima wa kimuntu utafaza. Ariko kuko ntureba umwana urwaye, umwana waje atugana arwaye, none ageze hano baye gatari urabyimbye, urabyimbye tiwari kuvuga bene nyoko inda gutu niki tutari mu gukora bene uriya mwana uriya musaza wiwawe ntavuye hanga yarwari yahane giheke ingana gute natanze amafaranga nganate sinamuvushije uyu musengeneza wiwawe ntiyaje aha musengeneza wiwawe nkuyu ese inakinchasi yavuga musengeneza wawe ntiyaje hano akahamara amezi atandatu arwaye tiyarwari yagakira oye ntabana banyu bamaze amasomo kuri minerevale yanje amafaranga yanje wagiye ugira umutima w'abantu koro amafaranga yasangira uwinyamaswa hari nizigira mwiza kwenda uzunkwaza hari giye kimwe uzunkwaza nkuruva kumva sinzi ukuntu bari ukuri mukuru utarangiza igisebo umuryango nk'uyu umwana yinaza habo nazamuka akabwira se na nyina n'abanyamuhana urebe nawe nk'abanyagitashe abicaza babwire ati none ho kwa matakayuru ati si ibintu si umugorage ubwo bwizina ubuhaye bubakanira ihene gato ukuzubona imirimo yawe imirimo yawe ni iyihe kera waranshase gasimfite gutaha imirimo yawe muri isi ni iyihe tibona kora basi ngo ugire imirimo imwe hano yindi be muri Kongo basi imirimo nayiseze muri Kongo none ni kawa nta mirimo naza ewe akwina wagiye ukirana ukaba umuntu muzima umbabarirega uko ntuzugira na gasoni tuzugira na gasoni tukirarire tukigira mwene mama kugeza haza inakinchasa kinjira mu nagasanga urantuzakarimikiwe umwana ka kinzoka ugiye guhakana ko inaza batamwesha cyamukaro tuwo muhesha cyamukaro uwo bitewe niki si kwa ubaye niki niba atari kwa ubaye niki si kwa ubaye wagiye ugira umutima w'abantu kwareka kugira umutima w'inzinga urimo zazigizage Wego ko mfite sumu ya firajeva. Iyo gira ni ya fira. Sa. Nuko tumenda kubwiye ngo wirinde muri iki gihe uno mwana ari hano inazahabu. Tafazari wirinde uyu mwana avugwa kirave hano ari mutaraga. Uko ugize ishari rye imizi. Imana ifasha. Ukwezi kumwe uyu mwana yivuza hano agakira gataha. Nibyo biguteye imituru urasaze wabaye nka kujya kubigora biri mu nkangara ko biraturagurika gusa kuraturagurika wabaye nka kujya kubituri. Tuwosheje kwa umwana yivuze mu mahoro umufate neza azona atahavuga ati mama kuwa yamfashe neza nagezeye anyitaho ndwaye agira gute. Ariko umwana kuri muhagurutse arwaye ndakubwiye ngo ina zahabu niyongera kuva hano agasimira n'igikombe hari yatarakira. Tuzobifanje nawe kandi sindakwiyereka ina gutome hari umunsi nzokwiyereka gucyukanye bibuka ndee ukagira ngo none tunzi muri iki gihugu e kuba nkandire ngo ngo twiyereke bundi bushe hakika nje nawe turasazanye ngo nturanyiyereka ntabwo sinzakwiyereka ina gutome sindakwiyereka ejo bundi warabikoze kandi wakoze udukosa ndakwihorera ugira ngo none natwikiriye ndi mu kugenda nandika ndakubwiye ngo nibigwira gutya bizokugwaho yewe abe ninzu haguru kuje gushaka ibyo turyuze uva mu maguru y'abantu kuma kwikunenga iruhande rw'abantu tana test genduje kuzana ibyo turi ariko wowe ubishaka mu mugubu igihe ibi ngibi ni byo kuzuza tuvuga turi twenyine sawa hamaze umuntu yavuga akakanungunika panungunika sewe myaka mfite ja kujerenguza n'abantu barije akumuntu aziyahure kubera umugozi umugore yari Maria n'umukore bataragenda jerenga vubuzane turke ifite